kuko byamaze kurangira kakana wasize ubuka maze gushira munuka ariko yayirowe akomeza kwizera umukiza umugabo witwa yayiro yari rute cyane yaravuye imuhira asize akana ke karembye ageze imbere ya Yesu aratakamba cyane ati mwami wanjye we mwinunyirizaga ako kanya hasi byamaze kurangira kakana wasize ubuka maze gushira umuka ariko yayirowe akomeza kwize umukiza ajya kwa yayiro yasanze induru nyinshi kubagayi yinjiranye gusa n'abafite kwizera mu cyumba kanaka araga kumanga dikana kumbuka maze karabyuka kararanganya amaso yahindutse imundu kwa yayiro hari haje umukiza yayiro hari abantu benshi bamwe bavuzaga induru abandi barira cyane ariko mu kanya gato babona umwami Yesu araje yari afite amahoro kuko natinyishwa n'urupfu umwami w'abami igikomangoma cy'ijuru yari ageze kwa yayiro basanga bafite agahinda ntabwo yagombaga kubasigaye yose igitangaza asiga bashima imana kuko kwa yayiro hari abantu benshi bamwe bavuzaga induru abandi barira cyane ariko mu kanya gato babona umwami Yesu araje yari afite amahoro kuko natinyishwa n'urupfu umwami w'abami igikomangoma cy'ijuru ageze kwa yayiro basanga bafite agahinda ntabwo yagombaga kubasiga niyo nimba yakoze igitangaza asiga bashima imana umukiza aza kwa yayiro yasanze induru nyinshi kugagayi yinjiranye gusa n'abafite kwizera mu cyumba kana araga kumanga dikana kanguka maze karabyuka kararanganya amaraso yari induru yahindutse imundu kwa yayiro hari haje umukiza yari induru yahindutse imundu kwa yayiro rero nshuti yanjye ntidukwiye guhinyuka uwo mwami twize yararutsinze urundu urunguru dupfa na mbaraga na mbarufite igihe kiza gera rutumukwe
kare umwami wabami yanesheje urupfu niwe mfura yo kuzuka urunguru dupfa na mbaraga na mbaru ufite igihe kizagera rutumuke umuntu uvuga n'igitare umwami wabami yanesheje urupfu niwe mfura yo kuzuka umwiringira wese aho yaba yarapfuye azongera abeho uwo mwamaza muzura rero nshuti yanjye ntidukwiye gutinya umwami twizeye yararutsinze burundu urunguru dupfa na mbaraga na mbaru ufite igihe kizagera rutumuke mu mugungu kandi igitare umwami w'abami yanesheje urupfu niwe mfura yo kuzuka umwiringira wese nawe yaba yarapfuye azongera abeho uwo mwamaza muzura rero nshuti yanjye ntidukwiye gutinya uwo mwami twizeye yararutsinze burundu urunguru dupfa na mbaraga na mbaru ufite igihe kizagera Jesus, I'm